Kubibona, match ya APR na Polisi birangiye ari 0-0. Ikintu gikurikiyeho ni amapenaliti. Ikipe igiye kubanza gutera penaliti ni ikipe ya APR FC, igiye kwitera mu izamu rya Polisi. Ese uyu muzamu ugiye musimbuye ugiyemo gufata penaliti arayikuramo? Katurebe, arahagaze arahumeka, katurebe neza, iyi penaliti irajyamo ndani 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 ndani! Yagiyemo, imwe ya APR ku busa bwa Polisi. Apfukama ashimira Imana, avuga ati: "Mana yanjye, urakoze, urakoze." Haba bikomeye aha ngaha, nta mwana ufata penaliti, abana baricara bakareba uburyo ziterwa. Uyu muzamu wa Polisi agiyemo ngo azikuremo, ariko noneho bitangiye byanga, bishobora kuza gukunda. Kadutegereze turebe. Umukinnyi wa Polisi ni Ani Erija. Ani Erija niwe ugiye gutera penaliti ya mbere ku ruhande rwa Polisi. Mbibutse neza ko ubu tuvugana ari penaliti imwe ya APR ku busa bwa Polisi igiye gutera penaliti. Katurebe, Ani Erija aritakuma ndani, ubwenge bwinshi cyane, ayitera wakurikiye neza. Ani Erija agenda amuvuga ngo: "Koresha mu mutwe, koresha mu mutwe, koresha mu mutwe." Ha, ubu ni penaliti, ni 1-1. Mbibutse neza ko izindi penaliti, shootout itanga indi penaliti eshanu, bajya gutera penaliti eshanu, iyirusha indi muri izo penaliti irahita yegukana igikombe cy'Intwari. Katurebe undi mukinnyi wa APR ugiye guhabwa penaliti ya kabiri, ugiye kuyitera, turebe ko uyu muzamu ayikuramo. Nta wundi, ni Byiringiro, umupeti wabagoye cyane ukina kuri 7, wahesheje n'ikarita y'umuhondo mukuru we, yahesheje ikarita y'umuhondo mukuru we. Uyu ni murumuna wa Nsabimana Eric Zidane, yamuhesheje ikarita y'umuhondo, byashoboka ko yaza no kubona umutuku, ariko undi abyitwaramo neza, match irangira agifite ikarita imwe, asenga cyane. Ndani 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 ndani! Penaliti iri mu bwenge nawe cyane, nyezamu avuye si umuzamu wa Polisi ko yagiyemo yizewe nk'uko ubushize yabikoze akazikuramo, aho byagenze gute? Ajyajyajyajyajyajyajya, aha hantu birakomeye, tugeze ahandi umwana arera nyina ntiyumve. Ibi ni ibintu biba bikomeye. Hano ni hahandi bavuga ngo imyaka irakora. Izi penaliti zifata abapapa, izi ni za penaliti zifata abapapa. Ishimwe Jean Pierre se niwe ugiye gucungura APR cyangwa n'undi agiye kuyireka bagomeze bayimanike? Katurebe, umusore wa Polisi arahagaze, Ishimwe Jean Pierre aramubwira ati: "Gatero kame." Ayitakuma n'irage ndani ndani ndani! Penaliti, aba bazamu bose penaliti barimo baraziterwa ahantu bavuye, sinzi ikibazo bafite kiri gutuma birukanka cyane. Abayobozi ba Polisi bamuhaye akazi. Izi penalite ziraryoshye cyane, ndababwiza ukuri, abantu mutarebye umupira mwahombye byinshi. Mbona abarayon benshi cyane muri stade baje kwifananga ikipe y'abasogokuru babo Polisi. Mbibutse neza ko iyi Polisi igeze finale yarasezereye Rayon Sports, APR igera finale yarasezereye AS de Kigali. Izi ni ikipe zose zabikoreye. Reka turebe Niyongira Patience, umuzamu wagiyemo yitezweho gukuramo amapenalite. Reka turebe neza niba iyi penalite agiye kuyikuramo. Iyi ni penalite ya Ruboneka nomero 17, ndani ndani ndani! Kubita sens unique nziza cyane. Ni za penalite nawe uri kuvuga ngo iyi ni penalite, nawe ashima Imana avuga ati: "Mana, urakoze." Umuzamu wa Polisi asaba imbabazi avuga ati: "Nimwihangane, ariko nshobora kubagarura mu mukino." Reka turebe ko Pierre agiye kujyamo akaba yafata penalite ya Polisi. Mbibutse neza ko bagiye gutera penalite eshanu, iyo birangira irusha indi penalite irahita ikomeza, nitayirusha nk'ibisanzwe n'ubundi barakomeza batera penalite imwe imwe. Reka turebe, umusore wa Polisi ahagaze kuri ballon, aritakuma intambwe ebyiri ndani, nawe yagiyemo, yagiyemo. Abazamu bose nta n'umwe urakora agahigo ngo akuremo penalite n'iyi n'imwe, ari Niyongira Patience, ari Ishimwe Jean Pierre, bose ikintu bahuriyeho nta n'urakora kuri ballon byuze ngo bigaragare ko yari yakurikiye penalite imucitse. Bose barimo bakubita amasens unique, babakubita za zindi zitwa za uvati, barimo barirambika gusa. Reka turebe umuzamu uri buze kuba umucunguzi cyangwa se umukinnyi uri buze kuba umucunguzi. Mbibutsa neza, iyi ni MG Show Empire muri gukurikirana, ugomba gukanda subscribe, ugakanda like, ugakanda share, ugakanda comment, ukandika ukatubwira. Ushaka kuduha inkuru, ushaka buri kimwe cyose, turacyakira. Reka turebe penaliti ya APR. Aritakuma, mbibutsa ko ari penaliti ya kane ya APR. Aritakuma, ayikuramo Ishimwe. Sorry, Niyongira Patience, penaliti ayikuzamo amaguru, araryamye arangije. Ikintu akoze, yasigaje amaguru inyuma, niyo akujemo penaliti. Uyu ni umuzamu wagiyemo yitezweho gukuramo amapenaliti, kuko n'ubundi yagiyemo match yatangiye, habura nk'amasegonda 8 ngo match irangire, akaba akoze n'ikintu cyiza, abwira umutoza ati: "Wakoze kungirira icyizere." Abandi nabo mbona kuri bench ya Polisi babwirana ngo: "Nari nabibabwiye." Bigaragara ko ari umuzamu baba bizeye mu gukuramo amapenalite. Ntabwo turi kumubona neza. Uyu we ni urucabana, ni urucabana. Uyu nguyu asanzwe azitera n'ubundi naho yavuye. Reka turebe, ahumeka kabiri, gatatu, ntanahitamo. Pierre yari yakurikiye, usibye ko bibaye ibyanga, ariko Pierre yari yakurikiye, nta kintu wamushinza. Undi agenda ashyira akamenyetso ku ijosi, avuga ngo: "Ndakegese." APR FC, ibyishimo ni byinshi ku bapolisi n'abariyo bari muri stade, bavuga ngo: "Dukeneye kureba ukuntu APR nayo itaha kumwe." Ijya ivuga ngo abariyo bataha. Reka turebe uyu mukinnyi ugiye gufata penalite ya gatanu ya APR. Ese arayishyiramo? Ese iravamo? Ninde? Ni Mamadou Sy, ni Mamadou Sy. Oya, niwe, ni Mamadou Sy n'ubundi. Reka turebe, Niyongira Patience ahagarara neza, amubwira ati: "Kame nkafate." Undi aritakuma ndani, yamusuzuguye cyane, kupeta sens unique nziza cyane, penaliti ijyamo. Ubu tuvugana ikipe ziri kunganya penalite. Polisi isigaje penaliti imwe, niyinjiza match iraba irangiye, niyiswata barakomeza batere penalite. Iyi penaliti ya gatanu nayo igiye guterwa na kapitene wa Polisi, Nsabimana Eric Zidane. Izi ngizi asanzwe azishyiramo, niwe ukunda gutera amapenalite ya nyuma na nyuma, amwe rucabana. Abakinnyi ba APR bari gusenga, abapolisi bakoze uruziga, biteguye kuba bajya guserebura. Reka turebe poteau, ayikubise, poteau ivuyemo. Ubwo bivuge ngo n'ubundi nk'ibisanzwe agiye guhita bakomeza batere penalite. Ayayayayaya, Nsabimana Eric Zidane atungura anatenguha abapolisi bari biteguye guserebura, ko agaruye APR mu mukino n'undi. Ubwo igikurikiyeho bagiye kuguma batera penalite shootout. Niyongira Patience agaruka mu izamu rye n'ubundi, akora ibyo umutoza yamuzaniye cyangwa se byange. Ariko umuhungu yari amuteye penalite, ni bya bindi by'umwaku bya football. Ase kuvuga ati: "Ibintu bimbayeho ni ibiki?" Abantu benshi bari biteze ko iyi finale izakinwa na APR na Rayon kugira ngo iryohe, ariko ntibyakunze. Finale yakinwe na Polisi kuko yakuyemo Rayon kandi ikuramo irusha. Reka turebe penalite ya APR, bayikuramo. Ayayayayayaya, iyi Polisi ifite umuzamu kweri bizeye ku mapenalite, bafite umuzamu wizeye ku mapenalite, ayikuyemo. Bivuga ngo ahangaha Polisi igihe yaramuka yinjije ino penalite, n'ubundi yahita ikomeza. Dore ni William Togui n'ubundi umaze kuyihusha, umukinnyi watsinze n'igitego cyiza cya APR FC. Igitego cyari cyiza cyiza cyiza, nkeka ko iyo bari muri shampiyona kigiye kuzaba igitego cya shampiyona, ariko ntago wakora ibyiza nyine ahantu hose, ni ibintu bibaho. Aha muri penalite hakoramo Imana, nta kindi kintu cyaba gisigaye. Reka turebe n'umukinnyi wa Polisi ayinjiza, bakomeza guterura igikombe. Aregera imbere, arayamuruye, arayamuruye, ibintu biteye agahinda. Abapolisi bagumye bitegura guserebura ariko byanze. Iyi Polisi niramuka ivuyemo niyo iri bube yizize pe. Iyi Polisi nivamo iraba yizize, ntihagire umuntu izarenganya, ntihazagire umuntu bazabeshyera. Abafana ba APR bose babyina, biganjemo abambaye ubururu n'umweru, ariko uyu mukinnyi yatengushye abapolisi pe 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 pe, arayamuruye wagira ngo ni ubwa mbere ateye penaliti. Ariko hano bibaho nyine. Nibyo biryoshye umukino, nicyo bita football. Igisobanuro cya football, urishima cyangwa ukababara, byakankamukanganya, ariko iyo byageze mu mapenalite nta byo kugenekereza, haba hagomba kuvamo umwe ubabara, undi akishima. Kapitene wa APR afata penalite ubu, bivuze ngo iyi ngiyi niyo Mugabo Claude naramuka ayiteye ikavamo, Polisi ikinjiza irakomeza, iyi nayinjiza Polisi igaswata iravamo. Katurebe Niyomugabo Claude, rimwe, kabiri, gatatu, ndani! Kubita agapenaliti ko mo hejuru mu nkanka, ateye mu nkanka. N'ubundi penalite zo ziba ari urucabana, ubundi usibye umwaku gukoramo penalite aba ari umwaku. Agenda abwira abantu ngo nimushyire imitima hamwe, asuhuzanya na Pierre amubwira ngo genda ubikore, njyewe ibyanjye ndabikoze. Reka turebe se Pierre yabaye igikombe cyangwa se biranga. Ariko Pierre, ngomeza kubabwira ko Pierre igihe yagiriye mu izamu nta penalite n'imwe arakuramo, gusa zagiye zijya hanze, ntabwo zajya hanze ahagaze nabi batera neza. Reka turebe iyi Polisi, mbona yisize insenda, Polisi itameze. Reka turebe ino penalite niramuka igiyemo barakomeza batere. Aramutikisha ndani, yagezemo nayo. Ubwo bivuze ngo APR igiye gutera indi penalite imwe na Polisi itera indi imwe. Ahita anazana ballon, yizanira umukinnyi wa APR ngo ajye gutera penalite, ariko amuteye penalite nziza cyane. Abazamu bose penalite bari gutsindwa, inyinshi ziri guterwa ahantu bavuye. Sinzi ikibazo nimba ari ukwihuta, ari ukuvuga ngo njye mu izamu ninage epfo, nimara ndayigarura, cyangwa se ari ubuhanga bwe ari kuzitera avuga ngo ngiye kumutikisha agwe hepfo. APR itera bayikuramo, penalite ya APR yindi ivuyemo, bivuge ngo ubwo ngubwo Polisi niyinjiza igikombe kiraba kigiye, Polisi niyiswata barakomeza batere. Ariko uyu mukinnyi ni ubyishe pe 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 pe! Reka turebe bagume batere. Ubwo penalite, mbibutsa ko uyu mukino twarebye ari finale y'igikombe cy'Intwari, ni kuko Intwari agaciro zishimirwa ubu ngubu. Rero niyo mpamvu umukino wakinwe uyu munsi ni nk'aka kantu ko kurenzaho. Penalite n'ubundi nk'ibisanzwe zikomeje guterwa, ubu ngubu bagiye kongera gutanga penalite imwe imwe, iyitsinda ikomeza, nibyanga baguma batere mpaka tugeze kuri nyezamu nawe agatera penalite. Ubwo ngubwo icyo gihe birenze aho ngaho hifashishwa ibindi, ariko sinzi ko byajya muri penalite 11, nta kipe n'imwe irarata. Niyongira Patience yicaye, uyu mukinnyi wa APR bazanye gutera penalite bamusunikiriza, ninde udashaka kuyitera? Yagize ubwoba we, bamukuye kuri benshi yari yahunze avuga ati sintera penalite saba ari njye bibarwaho. Mbibutsa ko uwitwa Djibril Ouattara we mbona yanihishe, ari kuvuga ngo njyewe nibingeraho ndatera, niba ngombwa ko ari njye jyenyine usigaye na nyezamu yateye njye ndatera, ariko nibitaba ngombwa abandi batere. We yihishe kure cyane. Uyu mukinnyi nta confidence yifitiye, baje bamusunika bamuteruye, ubona ko adashaka no kuyitera, bitanamurimo habe na mba. Reka turebe yonyine, ateye iya kabiri, ateye iya gatatu, arisunika, araje, Patience yayikuyemo. Patience akuyemo penalite. Patience niwe muntu ugize Polisi, kuko penalite zose za APR zavuyemo Patience yazikuyemo, mu gihe iza Polisi zavuyemo zaterwaga hanze, indi igafata poteau. Reka turebe, mbibutsa ko iyi penalite igiye guterwa na Polisi iramutse igiyemo byaba birangiye. Ndani, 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 ndani! Polisi itwaye igikombe ku nshuro ya kabiri yikurikiranya. Mbibutsa neza ko umwaka ushize yagitwaye Rayon Sports, uyu mwaka igitwaye APR. Ni ibintu byo kwishimira, abapolisi baguze abakinnyi benshi cyane, bahashye neza, abantu bafite buri kimwe, baserebura, abatoza bishima, bashimira Imana bavuga ati urakoze, abakinnyi ba Polisi nabo baterura umutoza bamunaga hejuru, stade yose yuzuye abareyo bambaye ubururu n'umweru, barimo baridunda bavuga ati Polisi yacu. Harimo n'abapolisi mbona bambaye inifomo zabo za siporo baje gushyigikira ikipe yabo. Mubaraka Muganga asuhuzanya n'umuporo, nta kibazo kirimo, stade yose ihindutse neza ubururu bwijimye n'ubururu bw'umweru. Agahinda karabishe. N'ubundi mbona na ba Aniyeri birukanka bajya mu bafana, bajya guserebura. Mbona ba Jaberi nubwo batakinnye baserebura, ngomeza mbona abantu bose barishimye, barishimye cyane.